Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunze radio nyinde basuhuje muri kumwe na musabye imana Gaspari hano muri za radio inkingi buruseri mu Birigi. Nahamagaye Etienne Mutabazi n'umunyamategeko wo muri Afrika y'Epfo, ndagira ngo tuganire ku kibazo cyerekeranye nitegurwa rya genocide. Bakomeje kuvuga ngo ikibazo cy'imihoro n'ubungu nibyo barega Kabuga Feliciane hariya mu Fara hariya he mu Hollandi. Reka rero muhamagare Etienne wiriwe. Mwiriwe neza Gaspari we. Ye nari maze kubibwira abatwumva Etienne, ikibazo cy'imihoro kiranze kiragarutse, bakomeje kukivuga ariko nta uzimvo n'imvano yacyo. Reka turebe wowe umunyamategeko urebe ko wa tubera urumuri muri icyo kibazo tukareba aho twahagarara. Kabuga ejo bundi bamurega irahe procureur asoma ikirego, yasomye ibintu birebire cyane, baravuga bati nibyi, ndetse wumvise ko bavuze ko ari birebire ko bimwe bitakiri ajuro, ni nko kuvuga bati bimwe byataye agaciro. Ariko harimo icyo kibazo cy'imihoro, bavuga ko ngo ari we wazanye imihoro myinshi ko byari muri gahunda yo gukora genocide. Ese Etienne Mutabazi nk'umunyamategeko, nibutse n'abadukurikiye kwa koze igihe kirekire mu manza za Arusha, ikira kibazo cy'imihoro ukibona ute Etienne? Murakoze cyane Gaspari. Ntuza urabona buri gihe cyose iyo umuntu yarezwe procureur agomba kugira wenda ibintu yitwaza. Buriya biranatangaje nko kugira ngo umuntu akabuga bavuga ngo bari bamaze igihe kirekire bashakisha, ubu ngo bamufate noneho procureur anavuga ati nta nubwo niteguye no guhita mburana. Byo bigomba no kugira icyo bikubwira mu rwego rw'imanza mpanabyaha. Ariko iki kibazo cy'imipanga kubera yuko ari cyubajije, ndibwira ko hari raporo imaze iminsi iri hanze cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga ngo yakozwe n'abantu bitwa ba Pierre Garand, n'umuntu w'umubiriki n'uwitwa Michel Chosudovski. Ni raporo rero bavuga ngo bakoze muri 96. Iyo raporo rero nanyuzemo, ariko nta nahitaniye n'izindi raporo zagiye zikorwa n'abandi bantu. Pierre Garand niwe wemeje ngo ko Kabuga ngo yatumije ngo toni z'imihoro kugira ngo bakore genocide, ngira ngo nibyo bakomeje kwitsisaho cyane. Iriya kiriya kintu bita raporo nagisomye mbona mbere na mbere bari n'abantu batanazwe, kuko buriya abantu bose bagize icyo bandika ku Rwanda mu bintu bijyanye n'ibyo bita ko byaba byarabakoreshejwe mu gutegura buriya bwicanyi bwawe mu Rwanda. Abo bantu bagize umwanya wo guhamagarwa n'ibiro bya procureur. Buriya Pierre Garand na nuriya ni bari Michel Sudoski, iyo baba koko ari abantu b'abahanga bakoze raporo ifite akamaro, nta kuntu mu manza z'abaye barusha ziba zararangiye bari abantu batahamagawe, ntabwo bigeze bahamagara. Nabonye n'uburyo bagiye bakoresha harimo amakosa menshi. Raporo nk'iriya ku kintu gikomeye nka genocide itarigeze igaragara, ndibwira ko nta gaciro wayiha. Aho rero wenda byaterwa n'ikindi kibazo waba ufite, ariko iriya ntabwo raporo waha intuza agaciro. Wenda icyo nakongera nuko buriya kubera uburemere bw'icyaha cya genocide, hari abantu babibonyemo amarongo babacanshuro. Ibyo bita ubucanshuro si bwo bwa mbere byaba, ubundi bwabaga ubucanshuro mu bintu byo guhirika ubutegetsi muri za Afurika cyangwa mu bindi bihugu bavuga byo muri tiyeri monde bitaragiye ku nzira y'amajyambere. Hariya rero naho babonye bati iki ni ikintu cyumvwa kizashorwamo amafaranga n'umuntu udafite icyazi cyangwa se uzi bidahagije, akavuga ati nanjye nagize icyo nandika ngiye kukerekana avuga kuri raporo. Ariko iyo yaba ari raporo ifite agaciro iba yaragaragaye rwose. Ye urakoze Etienne, ariko uravuga uti ntabwo ari raporo ifite agaciro. Vuba aha ngaha hari umufaransa witwa Tiso wayishwanyaguje rwose, yerekana ko bari abantu bakoze iyo raporo atariyo, kandi koko
kuva itangaza muri 96 imanza zose ni cyane cyane arusha n'ahandi hose ndetse n'umunyamakuru na hehe niyo bakomeje kugenda bagenderaho iyo raporo ya professeur Tissot sinzi niba yarayibonye maître narayibonye ariko uburyo bivuga ni byiza nk'umuntu w'umwarimu muri kaminuza kugira icyo avuga kuri bira bintu nkabirishya nari nakoresheje ijambo abacanse buriya FPR mbere yitegura gufata leta kuko wabonaga ari kigamije mu byukuri byo ntabwo umuntu yatinya kubivuga hari abandi bantu yari yifashishije ariko nibura bo babahanga bagera n'icyo bazana uribuka ko hari raporo yigeze gukozwa na ntuzi ikintu bitaga Commission Internationale d'Enquête ni ukuvuga wenda ni imiryango itandukanye ivuye mu mpande nyinshi z'isi yaje mu Rwanda hagati tariki ya 7/21 z'ukwezi kwa mbere muri 1993 harimo imiryango ine hari ikintu nk'ishami rya Human Rights Watch ryitwa Africa Watch harimo iyo bitaga Federation Internationale de Droit de l'Homme harimo ikintu bitaga Centre International des Droits de l'Homme et de la Personne harimo n'indi yitwaga Union Interafricaine ariko na iyo miryango uburyo babaga bayihisemo babaga ari abantu basanzwe bavugana na FPR bagira ngo bateze imbere iriya gahunda itarizwi itaranavugwaga icyo gihe yo kugira ngo bafate ubutegetsi bavuga bati abatutsi cyane cyane barugarijwe mu Rwanda wenda n'abantu barwanyaga ubutegetsi mu Rwanda icyo gihe aha nakubwira nk'amazina y'abantu bari muri iyo komisiyo hari uwitwa Jean Carbonar yari umuntu wagiye umuntu mu Faransa wari perezida w'iki organization kitwa Gasurvi cyakoreraga mu byukuri mu kwaha kwa FPR kiracyari cyariho n'ubu ngwira cyakameza Etienne Jean Carbonar we ntakiriho wenda Jean Carbonar yarapfuye ariko buryo yigeze no kumujyana mu wa perezida Kagame nyine bamaze gukora iyo raporo ni nacyo giteye impungenge kubona umuntu uvuga yuko aharanira uburenganzira bwa muntu ariko nta gihe gishize FPR imaze kugira mu butegetsi agahita aza kubantuza gukorera ubwo ibyo bita abamisionere gukore n'ubumisionere gushakira amafaranga mu Rwanda iruhande avuga ngo ni umujyana harimo umuntu witwaga Philippe Dahinden harimo René Denis Seki impamvu uvuga aya mazina ni amazina yagiye agaragara mu rukiko ni amazina abenshi baje gutanga ubuhamya ku ruhande rwa procureur ariko ni n'amazina uruhande rw'aburanira abaregwa rwagiye rwerekana ko abo bantu bafitemo inyungu bwite zo kubera uruhare bari bagize harimo Arison Deforge uzi ko yatangiye rwose ari umuntu ukikiye FPR cyane kugeza hatangiye kubona ko nayo yihisha abantu ko yakoze ibyaha bamwambura uburenganzira bwo kwinjira mu Rwanda yari nzitaba Imana mu 2008 atemere kujya mu Rwanda harimo umuntu witwa Paul Dodinvar Maître Eric Jire uzi ko yakomeje sinzi n'ubu niba gikomeza kuba ku ruhande rwa FPR yishyigikiye wasa hari bose ntabwo bakuye mu rugero cyakomeza harimo n'undi witwa Haridu Wedraogo André Paradis n'undi witwa William Shabas William nawe yakomeje gufasha FPR cyane mu buryo bugaragara abo ni nk'abantu navuga banditse ikintu bamwe muri baje no gutanga ubuhamya mu manza nyinshi zarusha nko mu rubanza rwa Jean Paul Akayesu nko mu rubanza rwa Ferdinand Nahimana Jean Bosco Baragwiza na Ngeze Hassan ndetse no mu rubanza rw'abasirikare rwa mbere rwarimo Colonel Toneste Bagosora harimo Nsengiyumva harimo Kabirigi na ntabakuze abenshi bagiye baza muri zo
manza ariko hari umuntu ngiye kukubwira by'umwihariko numu Somalia kazi witwa Racha Omar. Racha Omar numuntu FPL yari yarahaye akazi ko kwandika. Uzarebe ibintu yanditse organization yashyizeho bitaga African Rights yayishyizeho gusa kugira ngo ikore ku kibazo cy'u Rwanda cyo kwemeza ko habayeho genocide. Yari organization igizwe rero n'abantu babiri. Ari Racha Omar nundi bafatanye kwaga Alexis Duval WAAR abo bantu bashyize ikintu bita Africa Rights uzarebe yanditse ibitabo bitanu yanditse kuri Somalia yandika kuri Sudani yandika kuri Kenya ariko igitabo kinini banditse mu gihe gito gishoboka abantu babiri gifite hafi amapaji 1230 arenga bacyanditse ku Rwanda bavuga ngo kitwaga ngo Rwanda Death, Despair and Defiance nk'umuntu yavuga ngo Rwanda urupfu kwiheba no kudaha agaciro ibintu bimwe na bimwe ariko icyo gihe yavugaga ko ibintu yandika ari byabwirwaga na FPL banamuhakazi yari yibereye mu bindi bintu harimo ngira ngo gukora ankete ku bintu byaberaga muri Kenya hagana muri za 1994 none ungaza kubonana na nwari umunyamanga mukuru wa FPL Théogène Rudasingwa ahubwo ati tugufite akazi araza akajya amubwira undi nawe yoheza fax mugenzi wari mu Bwongereza witwa uriya navuze Alex Duval afata yandika ngo rakyageze yaravuga ati noneho tubonye akazi nibwo wakoraga kirya gitabo manza barakoze volume no bakoze version ya mbere bakora ni ya kabiri Racha Omar rero yakomeje no guhana n'u Rwanda nk'umuntu 1989 bamaha kandi kazi ko kujya kwandika ku bantu bo muri FDL agenda avuga mazina imiryango ibi mwabunye byaje mu mezi yashize bavuga ko FPL igenda ikora amaliste y'abantu na bene wabo ntabwo ari ibintu byaje ubundi ni ibintu byatangiye kera cyane cyane bitangiwe n'uyu mugore nuguvuga mbese muri rusange ushatse guha agaciro ibi bintu nta gaciro bifite ni ibintu gusa biri mu mugambi FPL yari ifite wo kwifatira ubutegetsi noneho igashaka n'abandi bantu biyita bahanga mu dukubo baza bakavuga ati dore ankete twakoze ariko kwibaza uti ni gute umuryango nka African Rights cyangwa se n'uwo wavugaga wanditse ku mipanga yabaye umuhanga gusa kubera icyo gihe n'uwareba kuko buryo buhanga ntabwo ari ikintu uvuga uyu munsi ejo ukaba wahinduye wabiretse wagiye mu kindi nibura umuntu agomba kuvuga ati uyu muntu n'umwarimu wo muri universite dore yanditse igitabo iki n'iki dore yavuze kuri ibi n'ibi kandi ntibigaragare ko umwanya wawushyize ahantu hamwe gusa mbese ukerekana ko koko uri umuhanga kandi udafite inyungu aba rero nakubwiye bari bafite inyungu uyu nguyu Racha Omar yanditse ku Rwanda nkubwiye amapaje yanditse n'ubwanditse no kuri Somalia Sudani Kenya ndetse no mu birebana n'intu za n'imirwano yabaga hagati ya Sudani y'amajyepfo yari itarabaha mu misozi bitanuba naho yagize icyo yandikaho ariko ukurikiye amakuru uburyo bandika urebaga ari abantu bintuza baba mercenaire bishakira amafaranga hari n'amangira ngo n'inyandiko zindi uyu Racha yanditse ku muntu witwa Antoni Sibomana kuri Yusuf Munyakazi Joseph Ruyenzi Jean Paul Akayezu Innocent Mazimpaka Dr. Swasene Munyemana na Wenceslasi Munyeshyaka nyuma yaho uzanshakira indi nyandiko Racha Omar yanditse mu rundi rwego nyuma ya 1997 uretse izo ikindi kirakaje kubona mu 1989 yandika kuri FDL nabwo twigeze kubona inyandiko nyinshi yishyuza amafaranga kimwe mbese n'uriya munyamakuru w'umuga kandi bitwa Andrew Mwenda na abantu bose leta y'u Rwanda yari haga kugira ngo bandike bene ibi bintu biriya rero wambajije uriya wanditse ku bipanga
nawe ni kimwe nabo n'abantu b'abacanshuro bandikaga ibintu batafitiye gihamya binyuranyije n'ibyo abandi banditse kuburiya ku Rwanda handitswe ibintu byinshi ariko abangaba ibyo banditse babyandika kugira ngo bishakirikira ka bishakira amaroho ye urakoze mutabazi none se mu manza za rusha bakivuzeho iki ko icyo kintu bari bamaze kucyandika bagikubitaho kugira ngo gifashe procureur nyine ku kugira ngo ashobore kwerekana ko habaye itegurwa rya genocide arusha bakivuzeho iki icyo kintu cyo kukimihoro reka ndagira ngo ntangire navuga yuko jewe ntabwo ndaha kugira ngo mpangane n'imyumvire y'abantu bamwe nabwo kubirebana na genocide yabaye mu Rwanda ariko hari ikintu navuga nk'umuntu wabikurikiranye nuko ntategurwa rya genocide ryabayeho mu kindi kiganiro nigeze kuvuga ko mu rubanza twarimo mu rw'abasirikare rwa kabiri rwarimo jenerali Augustin Bizimungu rwarimo jenerali Augustin Ndirimana harimo François Xavier Nzuwonemeye na Innocent Sagahutu icyo kibazo twakibajije Arison de Forge tumubwira tuti tubwire ni guverinoma y'u Rwanda yateguye genocide niba ari byo yiteguye kuva ryari icyo kibazo ntiyagishoboye hari n'impamvu kubera yuko kuva muri 1991 buriye hamaze gusinywa itegeko nshinga ryo ku itariki 10 z'Ukamena muri 1991 de guverinoma y'u Rwanda yabaga irimo amashyaka menshi atavuga rumwe n'ubutegetsi nibura harimo n'abatutsi nta kuntu heriyo guverinoma ari gutegura genocide yo gukorerwa abatutsi ibyo byonti bishoboka noneho yagiyeho mu kwezi kwa kane muri 1992 ingendo ya iriya guverinoma ya mbere ya premier ministre Sylvestre Nsanzimana indi yagiyeho ya Dr. Dismas Nsengiyaremye nayo yari irimo bene ayo mashyaka ndetse niyaje nyuma ya gatubiri y'Imana yaremye amashyaka ikindi nakongeraho tugomba no kujya twibukiranya nk'abanyarwanda nuko arusha nabo babyirengera na FPR irimo niba baramenye ko hari umugambi wo kwica abatutsi uriho ntibabiganire ngo kibe ikibazo gikomeye mu byo bagombaga gukemura nta kubera ko nta n'ibyari ariko kubera ko byari ahubwo muri gahunda ya FPR yo kwifatira ubutegetsi yo guteza akajagari mu gihugu kugira ngo ibigende hizifata ubutegetsi nicyo cyatumye bazana bene ibi bintu imipanga ese Kabuga niwe muntu wenyine w'umucuzi wenyine waguraga imipanga ha akayizana umupanga ni igikoresho kizwi cyakoreshwaga mu buhinzi mu Rwanda hari nabo wenda nababaga bafite imipanga ari nkayo ntwara afite mu rugo kimwe nuko ashobaga kugira umuheto kugira ngo ube wakwirinda ariko rero simpa mbona impamvu aba bazungu baje birukanka bavuga ngo twaje kureba ku mipanga ariko ku ikibazo wambajije hari ibintu byinshi procureur yari yashyize hamwe ashaka kwerekana ko habaye gutegura genocide ndetse yashatse no gukoresha urubanza ruhuje abantu benshi hamwe byenda gusa nk'ibyigeze kuba mu Budage mu rubanza rwa Rwini Rambert aho bari bashyize hamwe abantu baregwaga ikigingo yese kuri 22 cyangwa 23 ibyo bitaga mega proces hariya rero naho ndumva le procureur Carla Del Ponte amaze kwinjira mu manza muri za 1999 yashatse gushyira abantu hamwe mu rubanza kugira ngo yerekane ko habaye umugambi wo gutegura ariko basanze ibyo bidashoboka ahubwo abacamanza bavuga ati umuntu noneho afite uburenganzira bwo kwiregura ku giti cye ni mwebwe mugomba kwerekana ko koko uwo mugambi wabaye bazanye rero ibintu byinshi baravuga ngo ingabo z'igihugu ngo za hari inyandiko bavuga ko ba yasobanaga ngo umwanzu wari definition de l'ennemi bazanyemo ko batoje intore hamwe bazanyemo ibintu bya radio iriteremo bazanyemo ibintu byinshi ngira ngo ubaze nk'ibintu bitandatu cyane cyane birebye mu rubanza rwa bagosora na bagenzi be ibyo bintu ubisangamo ariko rero umwanzuro w'urugereko rwa mbere waravuze uti hari ibintu byashoboraga gukorwa mu rwego rwo guhatana muri politiki
kuko kugira ngo bene ibyo bimenyetso ibyo bita preuves circonstancielles bigire ingufu niyo ari wo mwanzuro wonyine urukiko rwari rwose mpana byaha rushobora kugera ariko ibyo ngibyo bavuze ati ibi koko kuba ibyo bintu byari mu Rwanda birashoboka ariko ntabwo byari bigamije gutsemba abatutsi nuvuga ngo rero bene ibyo bintu byo kugenda ufata akantu hamwe hanuka gashyira handi ntabwo bidufasha cyane cyane nk'abanyarwanda ntabwo bidufasha ku bazungu ubwo nigize kuvuga ko nabaca nshobaga bashakamo amafaranga ubu rero niba hari ikindi kintu babonye navugana urubanza rwa Kabuga bati reka twerekane ko kuba Kabuga yari umucuruzi mu byacuzaga harimo imipanga reka twerekane ko imipanga yakozwe yaguzwe mu rwego rwo gutegura genocide ntabwo ari byo ntabwo ari wo mwanzuro urugero rwa mbere mu rubanza rw'abasirikare ndetse no mu rubanza rw'itangazamakuru rwarimo Professor Nahimana na barayagwizana angize siwo mwanzuro bagizewe ibyo ni ibintu byatunyuze imbere inyandiko nyinshi ziriho zibisobanura twagize n'umwanya uhagije wo kubiburana twerekana ko atari cyo byari bigamije ye urakoze Etienne none se tuvuge Etienne ko ruriya rwanze rwa Kabuga mperutse kuvuga mu makuru ko ruzagorana nibyo ruzagorana buriya nigeze kusubiza ikibazo cyawe mvuga nti biratangaje kubona prokera avuga tu ntabwo niteguye kuburana Kabuga ibintu bamurega ni nk'ibyo byo kuvuga bati yari mu mugambi wo gutegura genocide banamurega nuko byari bimeze naye ngiye kuvuga ngo yakora abatutsi kuko yakora abatutsi ziko ni ikintu bongeyeho nyuma mu 2014 ariko inyandiko irega Kabuga yanditswe mbere sinzi niba nibuka umwaka yanditswemo ariko ni inyandiko zihari ni n'ibintu burya byari byarana koreho ibimenyetso kuko bavuga ko Kabuga atarafatwa hari ingingo zo mu mategeko akurikizwa muri ziriya manza ndumva urubanza rwe rwarimo umwavoka umunyatanzania witwa Nyandungu ndabyibuka cyane kuvuga rero ngo ruzagorana nibyo kandi sinabyo ruzagorana kubera ko nta n'urubanza ruhari kuko biriya bintu bamurega sibyo ntibyabaye ntabwo wavuga bati Kabuga yakoze iki nk'umuntu icyo bashaka ni ukwerekana ko mu bucuruzi yakoraga wenda hari aho bwaba buhuriye na genocide yakozwe ni ibi by'imipanga rero bazanamo ibi by'imipanga rero bari abacanshuro bazana bapapira bafata akantu hano bagafata kandi hari bagashyira hamwe ndumva bizaba bidahagije wenda buriya bazarega n'ibyi bintu by'intuza bya RTLM ibyo nabyo ni ibintu twaburanye kenshi tuvuga tuti RTLM yari sosiyete y'ubucuruzi yari radio yashyizweho kugira ngo ihangane n'andi maradiyo yari muri icyo gihe reka tunabivuge buryo RTLM kuki yanagiyeho hari radio Rwanda icyo gihe radio Rwanda yari yiganjemo position abandi bantu wenda bari bashyigikiye cyangwa se batabyumva kimwe n'abari muri opposition nabo bari baravuga ati tukeneye uruvugiro nibwo bashyizeho radio kuba wenda hari abanyamakuru ba radio RTLM baje bafite imvugo itajyanye na gahunda yatumye radio yaho nka sosiyete y'ubucuruzi icyo ni ikindi kibazo abo banyamakuru benshi baranabihaniwe haba mu rukiko rwa Arusha nka bajuje rugiyo cyangwa se haba no mu zindi nkiko mu Rwanda muzumva abo bitaba babemereke ntabwo burya nemera cyane wenda ibyo baba bavugaho kuko hari ibyo ibiba byaravugiwe mu rukiko hari n'ibyo abantu ku giti cyabo bavuga byo gukabya inkuru ariko tugomba kureba nibura ibimenyetso byashyizwe imbere y'urukiko wenda ibyo bintu bibiri nibyo mvuga nti ibi barimo gupapira by'imipanga nabisobanuye wenda no kuvuga ko Kabuga ari perezida w'inama y'ubuyobozi bwa radio RTLM ariko kuba perezida w'inama y'ubuyobozi
mu ma societe yashinzwe ubucuruzi tuzi icyo perezida w'inama y'ubuyobozi wa societe y'ubucuruzi akora, icyo turakizi bitandukanye n'ushinzwe ibikorwa by'umunsi ku munsi, ushinzwe administration ya buri munsi ya societe nk'izo, ndetse n'abashinzwe ibikorwa nakwita za operations za buri munsi mu societe y'ubucuruzi. Ibyo rero niba procureur byiteguye azabyerekana, niba atabyiteguye kuko urubanza ruzagorana. Ariko ndibaza ko ababuranira Kabuga bo barabyiteguye. Maitre Artit yaburanye cyane mu manza za Arusha, yakoze mu ntuza mu rubanza rwa ngira ngo rwarinzaho, ndumva biriya bintu azabiburana kandi akabitsinda. None se mutabazi ko ubonye amafaranga abanyamerika bari batanze ngo bashakishe Kabuga, ngira ngo bari barashyizeho miliyoni 5 z'amadolari, wagira ngo Kabuga yari hari n'abantu bavuga bati ibintu by'imipanga bakomeza kubimugerekaho, bakavuga ibintu imitungo yari afite, bavuga bati FPL irimo irashaka kwikingira ikibaba kuko Kabuga bamubonye hanze yavuga ati mwaranyibye mwaranyambuye mwantwari ibintu, ndetse n'amafaranga muri banki ngo arayo batwaye. Icyo kintu sinzi niyo wari icyo kivugaho cyane. Ku bya Kabuga byo ni ndumva ari birebire, ndumva bakimufatana mbere yaho hari inyandiko nyinshi zagiye zisohoka zerekana ukuntu FPL yagiye ifata ibintu bye, bakaba bashaka kugira ngo nyine bazimanganye ibyimenyetso ko bibye ibintu bye babifatire. Si nawe wenyine wabonye mu nyandiko nyinshi uburyo iriya leta yariye amafaranga y'ubwishingizi bw'iriya ndege yaguyemo nyakwigendera perezida Habyarimana, kimwe n'abandi bantu sibo bonyine. Waramwumvishe minisitiri w'intebe avuga ati bariya abantu baraje bafata imitungo y'abantu barajyana, nta muntu munyarwanda wagiye ahunga yikoreye inzu. Ibyo nayo ni amagambo ya Faustin Twagiramungu ati leta ifite amafaranga menshi, hari ibintu byinshi barasahura barajyana. Muri urwo rwego rero ntabwo itangaza kirimo ko na Kabuga baba bagira ngo bamushyireho icyaha kugira ngo bahishe ubujura bakoze. Ariko rero nta n'ubujura bwabo bwihishira kuko ntibwagarukiye mu Rwanda gusa. Iyo tureba uburyo ukuntu bagiye bakiba muri Congo, amaraporo arasohoka buri mwaka uhereye muri za 1997 uramwibuka wa Munyashiriya Roberto Garton avuga ati dore abantu baza bakiba ibintu bya Congo, ubujura bw'abariya abantu bwarakomeje. Mu Rwanda buri gihe ukuntu biba abanyarwanda ni ibintu bivugwa buri munsi. Kuba rero na Kabuga nk'umuntu wari ufite ibintu byinshi bamugerekaho ibyaha kugira ngo ibintu bye babyibe babijyane bihere burundu n'abana be babyibagirwe, icyo ni cyangwa se ubone abantu barikoze hari bavuga ati turashaka indishyi z'akababaro, nubwo arusha itigeze itanga indishyi z'akababaro ku bantu wenda banahanwe, ariko kuri Kabuga bavuga ati noneho turashaka indishyi z'akababaro kuko bavuga ari kijyana. Ku byo rero abanyamerika batanze amafaranga bavuga ngo bamufate, biriya ni umugambi muremure. Inyandiko z'inzego zishinzwe iperereza zo muri Amerika zo tegura iterwa ry'u Rwanda ziranahari. Ni inyandiko zitakiri amabanga zabaye declassifie. Ugiye kuri Rwanda Document Project, ni umushinga wari watangiwe na Professor Peter Elirinda, uziko nawe yabize mu 2010 bakamufata. Ntabwo buriya bamufashe kubera ko yaragiye kuburanira madame Ingabire gusa, ni ukubera ko n'uwo mushinga yari awufite bazi n'uruhande abogamiye. Kuba rero abanyamerika baratanze amafaranga ni kimwe n'uko bafashaga Kagame cyane cyane kugira ngo nawe ababere ijisho ryo kwigarurira kariya karere k'ibiyaga bigari. Izo ni inyandiko zihari, iyo ugiye uzishyira hamwe n'umwanzuro wonyine ugeraho. Naganiriye nawe kenshi inyandiko yavuba ni nk'inyandiko y'uyu munya Canada Jude Lever yerekana ukuntu
umugambi wo kwigarurira kare kare bitwaje Kagame aho watangire uko wakozwe. Nigeze nkubwira umuntu inyandiko y'umuntu wavuze ati Jason Strainer inyandiko yanditse rekana uburyo binjiye muri Kongo babeshya ngo ni umutekano w'u Rwanda ngo utezwa n'impunzi ziri ku mupaka, ariko se izo mpunzi ari ku mupaka byasobanura ko bagomba kugenda bakagera n'ikinshasa bakavanaho mu butu bakigarura Kongo byapfa na Kabila bari bajyanye bagasubirayo biriya byakabaka bari bikitoni na intambara kamari ntuza imyaka nk'iyo yamaze. Ibyo rero ntabwo ari ikintu ugomba kureba gusa ngo ukigarukize ku Rwanda cyangwa ku kintu kimwe cyangwa ku kintu kitafite n'icyo kivuze nka biriya bavuga by'imipaka. Oya, oya, ibyo uravuga nibyo muri ishusho rusange. Ibyo uravuga nibyo Etienne mu gitabo cya Serubuga aherutse gutangaza ejo bundi naratangaye rwose, aho uriya munyamerika General Colonel Vukovic ngo yaje kumureba rwose mu kwezi kwa cyenda uziko papa yaje mu Rwanda mu kwezi kwa cyenda mbere ko papa za ngo uvuga Vukovic yaraje aramubwira ati umva rero FPL giye gutera ati gutera aho nta gitangira kibamo ni nko kuvuga ati twayihaye rugari igomba kubatera rwose ati cyakora twayibwiye ko ibitegereje papa kamanza akagenda. Urumva nyine wa mugani iriya ntambara yo mu Rwanda yateguwe n'abanyamerika Etienne nicyo nashaka kongeraho arabyandika se rwose zabo kuko oya n'izindi nshuti zabo uribuka intambara mbere gato kutera wari ministre w'intebe w'ubirigi class cyangwa bubanye n'amahanga ikintu nka gityo yahamagaye Habyimana amuga ngo ni sasa zijoro ngo ziburi minota mike ya ngo wibwirize ngo ugende. Ereka ibyo ni ibintu dufite abantu rero buriya musabye Imana cyane ikibazo kireba mbere na mbere abanyarwanda abanyamahanga bakivanzemo igihe kirekire bagumya kuzana icyo gihu cyokora banafatanije n'abanyarwanda bake bari mu butegetsi muri iki gihe. Ariko nanone inyandiko nyinshi ziriho ndetse na bamwe bagiye babigira mu ruhare batangiye bamwe barabivuze abandi barakomeza kubivuga. Birasaba rero ko abanyarwanda twicara tugatuza tugasasa inzobe tukabiganiraho neza tukavuga tuti niba dushaka ko amahoro nituze n'umutekano bigaruka mu gihugu cyacu ndetse no mu karere nuko ibi bintu tubivuga uko byagenze n'ibyo nkubwira mu nyandiko kuko inyandiko nyinshi turazifite kuva muri za 89 abahuraga imyiteguro yaberaga hariya barashatse wari bavuze bariya bacanshuro hari n'abanyamakuru babitwa Marie France Close abitwa bakorete Breckman abo n'abantu benshi b'abanyamahanga bagiye bateza ibibazo muri karere kacu no mu gihugu cy'u Rwanda ku buryo bw'umwihariko. Ni ukuvuga mbese ko umugambi wari muremure bari barakoranyije abantu bose bashoboka duhereye kuri iyo raporo ivuga ko imihoro yatanzwe ukanyura ku banyamakuru ukanyura kuri za leta. Ni ukuvuga ko umugambi wari muremure wo kugira ngo kariya karere bagashwanyaguze. Oya, iyo ubonye ahantu wa hera hari impamvu buriya baravuga ati hano muri aka gace hari amoko abiri abahutu n'abatutsi barwanira ubutegetsi. Ni kimenyimenyi abatutsi bahunze u Rwanda muri 59 bajya mu bihugu byegera u Rwanda buri umuntu abegereye akajya buri gihe yenyegeza no hagati mu gihugu akabwira abahutu ati nyamuneka mu murebe hirya no hino abatutsi batagaruka. Urumva ufite iyo mpamvu ihagije noneho utabizi akeka kuko hari ikibazo ugatangira mbese umvugo ikibazo giterwa n'umuturanyi wo hirya gato yawe aho ujya kurahura aho ujya gusaba umunyu kandi ikibazo kirimo guturuka hanze babandi bashaka kugira ngo mwese baze babigarurire mwese muba muri abirabura mwakwicana mwamarana ntacyo bababwiye igihe cyose bari buvanemo inyungu n'amaronko byabo. Nibyo byabaye nibyo n'ubu ngubu bikiba ntabwo rwose byigeze bihinduka. Ariko hari ikintu cyantangaje iyi raporo wavuze ya Professor Tissot
yayanditse ejo bundi mu kwezi kwa munani ku uyu mwaka nyine avuga ko bari abagara babeshye harahavuga ati muri raporo ya Galan ati na nkete nange nakoze ati biratangaje nko kubona gacaca buryo ziko yashyize mu munyururo abantu barenze miliyoni burya hari n'umuntu wavuze ko umuntu umwe kuri bane wari ufite imyaka 18 yagiye mu munyururo no kuvuga rero ko gacaca buri yamaze abantu urendo yagiye tubyibagirwa ikuriwe n'uri yawe twa mukantaganzwa domitira nabyo biri mu mateka wenda tuzabisubiramo yaravuze ati muri gacaca biratangaje iyo urebye imanza z'abantu bagiye bashyirwa mu munyururo bahabwa ibihano kubera ko batanze imihoro ati ntabubona ngo kuvuga ko kiriya kintu cy'umuhoro cy'umupanga ni ikintu nyine bakoze kugira ngo bahereho bavuge bati reka tubwe kubyafata mbese ba justifiye babona impamvu yo gutera u Rwanda niko nabivuga Etienne erega iyo wakoze cyangwa wamenye imikorere y'imiryango yita kwirengera uburenganzira bwa muntu nyinshi muri yo usanga ari abantu baba bashaka akazi gushaka akazi rero ugomba gushaka impamvu zimwe niziriye gacaca buriya ni ikintu cyatangiye gukora ngira ngo nko mu 2001 hari itegeko rishyiraho ariko hari itegeko ngenga ryagiho muri 1996 niba nibuka neza si bifite imbere yanjye nko mu kwezi kwa munani maze ari nko ku itariki 30 niba nibuka neza muri iryo tegeko bavugaga ko bazajya gushakisha amakuru ahantu hari ho hose ku mirenge yariyo yose ni ibintu nigeze kwandikaho nko mu 2003 none ukibaza uti se niba baragiye gushaka amakuru ahantu bareba abantu bari batuye bareba abantu bagize uruhare mu bwicanyi ntabwo gusa babonye abahutu bisha abatutsi babonye wenda n'abatutsi bisha abahutu icyo kintu ntaho uzakibona mu muza muri gacaca hari n'inyandiko nyinshi hari inyandiko ngira ngo yasohowe na ministeri cyari ministeri y'amashuri makuru za kaminuza muri za 1996 nacyo kigiye kiriho ahantu hagiye hicirwa abantu izo ni inyandiko bavuga zegereye cyane ibyakozwe ariko niba nk'icyo kintu uvuze kimipanga utakibonyemo ahubwo ukaba ufitemo n'ibindi noneho mu 2016 ukabona ibi ntuze icyo kwari cyashimishije nuko uriya mu profeseri wanditse avuguruza iriya raporo ya Pierre Gara na Michel Chudzki nawe yabanje akayisoma ariko ibyo ni ibintu yasomye abigereranya n'ibyanditswe icyo gihe iriya raporo turimo kuvuga y'abagabo babiri Pierre Gara bavuga kuri 1996 ndakubwiza ukuri imyaka yose twabaye rusha ntitwigeze tuyimenya kandi uzi inyandiko zatunyuze imbere hariya byagombye kugira icyo bikubwira ariko rero none kubera ubushakashatsi byinshi bigenda bigaragara hari nk'inyandiko naguyeho ngira ngo 2016 ya Professor Rick Leidams wo muri Notre Dame nawe yanditse nk'inyandiko ebyiri imwe ivuga ku mikorere ya wa mugore nigeze kuvuga yitwa Cya Omar n'indi yitwa Let Be Friend ivuga uko ruriya cyikorwa rusha rwagiye rujyaho buriya rero icyo bishatse kuvuga Gaspar nuko hari ibintu byinshi twibwiraga ko byabaye kuberiye abantu barimo ariko ubu ngubu abantu bamaze kwicara bagatuza bashobora gukora ubushakashatsi bagasubira inyuma ntibivuga yuko tuzashobora gusana ibyasambutse ariko nibura ukuri tuzakumenya nkeka ko rero n'inyandiko yanditswe n'uwo mu profeseri wambwiraga ndibwira ko ari umufaransa mu 2016 ifasha kuvugurura za biriya byakozwe mbere ye urakoze cyane ngira ngo none se abadukurikiye bafata iki wa kwanzura utanga umwanzuro dufata iki kubyerekeye n'imihoro mu bintu byitegurwa rya genocide icyo bafata nuko nta genocide yateguwe ibyo byo nabyemeza icyo cyakabiri nuko abantu bari mu
bategetse ubu ngubu bafatanije n'inshuti zabo zaba iz'abanyapolitiki nk'abanyamerika zaba iz'ababavugiraga biriya bita za rupi b'abanyamakuru ndetse na bamwe mu miryango yavuga ko iharanira uburenganzira bwa muntu yagiye izana makuru atariyo na guhaya urugero rwaracya Omar na Alex Dovar icyo ni kindi ikindi cya gatatu nuko imipanga atari ikimenyetso gifatika mu manza nshinza za byaha twumvishe mu rubanza cyane cyane rw'abasirikare bagosora na bagenzi be ndetse n'itangazamakuru nahimana na bagenzi ibyo ntabwo ari bimenyetso bifatika tuzakomeza dukurikirane uko ruriya rubanza ruzagenda ariko kuba rwashingira ku mipanga berekana ko ntuza génocide bizafata uzikome nicyo cyaho ubwacyo kuko bavugaga mu gifaransa ngo entente envie de commettre génocide uziko nta rubanza rwigeze rugira kuri uwo mwanzuro icyo bageze ku rukiko rwagezeho kandi nabwo nabisobanuye byari mu mugambi muremure wo kugira ngo nk'igikoresho cya politiki cyo kwigarura karakare kujya mu bekane ko mu Rwanda hakozwe génocide nicyo gituma hafashwe icyemezo icyo ku itariki 16 z'ukwa gatandatu 2025 bavuga ngo ngo kwa mu Rwanda harabaye génocide ngo ni ibintu bya kimomo ariko nanone wibuke izi nyandiko zitangiye gusohoka mu bihugu bimwe na bimwe bigize akanama k'umuryango wabiwumbye gahoraho hari inyandiko twabonye y'Abongereza hari y'Abanyamerika hari y'Abayapani hari n'iy'umuryango umwe bw'Uburayi bavuga ati ibi bintu hari ubundi buryo twabibona kuko tugomba kuba twaribiye tuzi n'umukino wabayemo cyane aho bagize bavuga kuri génocide yakorewe abatutsi mu 2014 ni ikintu cyari cyatangiye mu 2007 nibo nabonye bavuga ko bari abanyamerika n'abongereza byarantangaje bo bandika ngo genocide in Rwanda donc ni nko kuvuga bati ni génocide yo mu Rwanda ntabwo biriya bavuga génocide y'abatutsi basa naho babinyura impande sinzi ngira ngo nicyo washatse kuvuga bara bakabiri kuko no mu Rwanda uribuka mu itegeko nshinga ryo mu 2003 bavugaga itsemba bwoko n'itsemba gufata ikintu gikomeye nka kiri ukagenda buri gihe ukita amazina ukurikije inyungu bifitemo biri mu bibazo abanyarwanda dufite ariko tuzagerageza no gushakira ibisubizo buhoro buhoro none se bizakunda bite cyane nk'ubu ngubu hano mu Bubiligi hari itegeko rivuga ko uhakanye génocide yemejwe n'inkiko bagufunga no kuvuga ko génocide yakorewe abatutsi hano wihandagaje kandi kuti génocide yakorewe abatutsi abanyamerika bavuze kwitabaho itegeko riraguhana erega amategeko ashyirwaho n'abantu kandi afite n'icyagamije ntabwo amategeko akoze muri betono mu mabuye navuze ngo abanyarwanda dufitemo uruhare rwo kugira ngo biriya bintu byatubayeho tubisobanura bihagije ni akazi rero dukora buri munsi ayo mategeko yabo si mvuga ko nge mfite ububasha bwo kuza kubabwira ngo nimuhindure amategeko yanyu ariko rero abanyarwanda dufite inshingano kugira ngo duhe umurongo ariya mateka yacu yatubayeho tudashobora guhakana bitume dushobora no gutera imbere abanyarwanda rero nitwebwe mbere na mbere tugomba guha inyito nyayo dufatanije abahutu abatwa batutsi naho abo bazungu bo nakubwiye ko bafite izindi nyungu ziba zidafite aho zihuriye n'abo turi bo nk'abanyarwanda nk'abanyafurika nk'abirabura ye urakoze Dr. Etienne Mutabazi reka ngushimire kuko ibibazo watugejejeho ibisobanuro waduhaye birimo ubuhanga ngira ngo abantu nizere ko wabaye nk'umwarimu mwiza ntuhanike cyane ariko ngira ngo babyumvise urakoze cyane Etienne urakoze no kuganira bisanzwe rwose na n'undi wari wese yabikora nanjye ndagushimiye kuba wateguye iki kiganiro.